Man, burya mwa bagabo mwereka mbabwize ukuri, ibyishimo bya mbere by'umugore biba mu giti cye. Njye nanabibabwiye, uzabura amafaranga ariko byibura ufite ubugabo bwo kubasha kuronga umugore akanyurwa. Icyo kintu muracyumva? Naramwihanganiye bihagije, sinamuca inyuma. Mfite abasore benshi bancegeye, mfite abagabo benshi bancegeye. Muracyanaza abandi bashyashya, muracyaza, muracyaza, muze cyane, muze, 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 muze muri benshi. Urumva, ndagerageza nigira akana keza, nigira akamarayika rwose, numva ndanyuzwe. Ndavuga ati: "Uyu mukaritasi ntaribi, reka tubane." Ubwo anyereka yuko nta kibazo, ari umuntu w'umukozi n'iki. Amahirwe si twabanaga mu nzu, reka nanabibabwire, ntabwo twabanaga mu nzu, buri wese yabaga muri geto ye, ariko turi gupanga kubana. Ariko ndashima Imana yuko Imana imungaragarije hakiri kare. Ndashimira Rurema pe, kuba atari njyewe wagiye kuri kamera nkagenda nkajya kuvuga ati bimeze gutya ejo bundi. Twizeye ko mumeze neza cyane nk'ibisanzwe. Uyu ni wa mwanya w'amakuru aba agezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Ikaze. Urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwihanangirije umukobwa witwa Jackie umaze kumenyekana ku mbuga nkoranyambaga avuga amagambo y'urukozasoni. Hanyuma RIB inaburira abamuha umwanya ko babireka cyangwa se bakazisanga bafatiwe izindi ngamba zikakaye. So umuvugizi wa RIB, Dr Murangira B Thierry, yabigarutseho mu kiganiro yagiranye n'itangazamakuru kuri uyu wa gatatu tariki 4 Ukuboza. Yavuze ko agaye cyane abaha umwanya ama interview uyu mukobwa ukunze kuvuga amagambo ataboneye, amagambo y'urukozasoni, amagambo arimo ubusambanyi. So Dr Murangira avuga kuri Jackie, yagaragaje ko ibyo umuntu avugira ku mbuga nkoranyambaga bigaragaza uwo ari we nta gushidikanya. So bikerekana ikigero cy'indero ye, uwo ari we, ikinyabupfura afite ku Banyarwanda n'ibindi. So yakomeje agira ati: "Uwo ari we wese mu gihe afite kamera cyangwa se imbuga nkoranyambaga, hari inshingano ufite ku baturage z'uko udakwiriye gukwirakwiza uriya mwanda." So abantu bakabiseka, ukumva yagiye kuri space. So yakomeje avuga ko abakoresha imbuga nkoranyambaga inama yabagira ari ukuzikoresha neza bubaha Abanyarwanda, agaragaza ko amatiku adacuruza. Jackie amaze igihe kinini avugisha benshi ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mukobwa yatangiye ashyira hanze amafoto yambaye ubusa buri, murabyibuka mu mwaka ushize. Nyuma yagiye yumvikana mu biganiro avuga amagambo y'urukozasoni. Uyu mukobwa ubu ari kuvugwa ku mbuga nkoranyambaga nyuma yo guhimba ikinyoma cy'uko yambitswe impeta, ubu akaba yagarutse yandagaza umugabo witwa Steve bivugwa ko yari yamwambitse iyo mpeta. Hanyuma yaje amuvugaho amagambo akomeye cyane y'urukozasoni, avuga ko mu byerekeranye n'igitanda, gutera akabariro atabishoboye, mbese amuserereza. So guys, tubashimiye ko mukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi, tubashimiye ko mufata umwanya wacu mukadukurikirana. Natwe dukora ibishoboka byose ngo tubagezeho inkuru ziba zigezweho mu ruganda rw'imyidagaduro. Turabashimiye.